Basiki Comedy. Zemwa ko wari unyishe. Winkwishyuza kandi ndi kubona uri muzima. Wajya ugenda ureba. Wese wowe ntabwo wari uri kureba. Urugi. Uyu hasi uri kureba. Kandi iki nagikora mu matwi, kandi wasanga ari ubutindi uri kukongoza. Wasanga mu mufuka ari igiceri cy'100, ugasanga kasaze. Wowe se ufite angahe? Ntayo. Ahubwo wowe wagira waranasaze. Nyine umuntu wese waba ukenye, ukagenda uzabuza, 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 uritonda uguye ku ukandagiye mu nyanya se, uri kumva wariye iki, bagufunga kugenda Wowe uri ngo Ese nk'ubu ngubu cya kintu nkubise agati, uzi ko barakavurira ubuntu? Indi urakavura se? Muganga. Mwazane nkavura. Urazana imiti ivura. Ngo nzane inkoni. Ziki? Wowe. Ese ubundi ugiye? Nta kureba. Wambonye rero. Nakubonye se, ibyo naje kukubwira urabizi. Ese si uko undeba? Ahubwo Ahubwo wowe wari ugiye. So ndagiye. Wowe wari ugiye, uretse kugenda, wowe wari ugiye. Hano imbere. Ugira ute? Tujye se nyine, birakureba ahubwo. Wowe se nibyo. Tutarajyana kure. Ubundi nta nubwo nari kujya kure ngewe. Bari kugarukira hano. No. Ngiye gukomeza nkagenda. Kure se? Hafi se ni hehe? Ahubwo kure ni Aho utari hose ni kure, kuko ntabwo uri. Mbwira nako. Rero urabona uburyo ubushomeri bumeze. Nawe se washomera? None se siyo mpamvu ngenda meze gutya, kugira ngo natagira icyo mpungabana? Ahubwo kugira ngo mu nda hadahungabana. Nabyo birimo rero. Urabona ibintu byo gushaka imishinga biba byabuze, byagoranye. Niyo mpamvu ushaka gukora kano gashinga, wenda ungira inama. Oh, ugiye gushinga business. Oya. Iyi shoferi yagiye, ubu ngubu ari kwambuka umupaka. Urumva ya ubundi mbere yuko uhagurutse ikinyabiziga agomba kureba kiri muri contrôle. I don't want peace. Urumva ni ibintu baba bazi. I want problems always. Ye agiye kureba imiceri, amakawunga by'amavuta. Ye nicyo kimuhembera vraiment. Ye shoferi wanjye ndamwiza, ntabwo yabiyobya se, ukumva yaba atihemukiye. Ubundi ngewe amafaranga afite, urumva biyobeje nko gukura igiceri cy'100 muri miliyari. Hey, tukaba dusubire ke wese kuri guhungeta. Kamanze ngusuhuza ariko ntuka. Kura mu ntoki z'abagabo, nawe urebe ko uzaba umugabo. Mu ntoki z'imbwa. Ntabwo we kuzaba umugabo. None se ukora ndi iki? Ariko urubyiruko rw'iki gihe mwabaye muto. Ndi gusoma akabaruwa hano ka Ibaruwa. Karimo amafaranga, bro. Ngo azakatira ryari se da? Ngo azakatira ryari? Yavuye kuri polisi ariko. Kaba karimo amafaranga. Yavanye hehe? Wakwicaye hamwe ugakora amafaranga Wawe. Why are you Ese running? amafaranga azaturuka mu kirere? Why are you running? Uvuga. Gusa amafaranga afite wowe wayajya ukama. Urumva wowe ufite amafaranga, njyewe mfite amadolari. Iyo uvuze amafaranga nta manyarwanda, ni abanyarwanda. Hari n'amafaranga afite amapawundi. Amapawundi ubu umaze. Pawundi. Oya, ibyo tubivemo. Ubivamo bike. Uri kugenda nka roho mbi ugiye, hari mwebwe muteza abantu ibibazo. Uri ikigoryi. Roho mbi se, roho mbi. Uri kugenda ukenguza kuri iyi nyubako. Ya. Polisi. Umunyeshuri wigira undi bakamuha diplôme ko warasaze. Iki ni ikirwayi. None se abakozi ko bakora muri company y'umuntu, usanga abahabwa amashimwe ntabwo ari boss, kandi Ni abakozi boss nta baba kintu yakoze. ni abakozi. Boss, abakozi se bahabwa iki? Ko bahembwa umushahara? Mbwira numva. Boss Mbwira numva nyine. akakomeza akabyimba. Mbwira numva. Umva rero, shaka yuko ungira inama, ukambwira uti umwuga agiye gukora wo kujya ugenda usabiriza. Ugiye gusabiriza? Nyigira nk'akantu k'aga stratégie nashyiramo k'ubwenge nihariyeho kurusha abandi basabiriza, ku buryo najya ninjiza amafaranga menshi aruta abandi basabiriza. Ako kantu se buriya ni nk'akahera? Wowe se ubundi wari kujya uvuga iki? Ntabwo mbizi ibyo nari kuvuga, nari Ese uri kuvuga gushinga business Kuvuga- udafite amafaranga? Mwamaye, niyo nari kujya mvuga. Eh, mwamaye. Ni. Guhereza se ninjye ko ari njye uri gusaba mwamaye? Gutya niko nari kujya mvuga ngo mwamaye, ariko weho Njye nta n'ikintu ufite. Ni we najyana, wese uri iki? Ubereye aho nawe ukura imyenda akayonyi. Ubwo rero bwira, nabigenza gute? No gusabiriza. Amatwi yawe arimo cyane ayo. Wowe wakwicara hamwe. Ese ubundi iyo nicaye nicara habiri? Aye, nk'iki cyo cyarasaze. Peace. Wabona umuntu wicara mu ntebe ebyiri ari umwe? Always. Icara kuri imwe, wanza kumbwira. Reka nze mbyigeho ndebe. Ubyigaho, ariko nese ubwonko bwawe bukora nk'akanyamasyo. No. Bwira vuba. Genda rero, genda ubwo ahari Aho wasa. ngaho nitwongera kuvuga Eh. nzakuvuna. Njye ahubwo wowe. Nzakuvuna we, nzakuvuna bangamye bakireba. Yande kajya. Nyamara njya kuyitera igishahu sinakubwiye ngo nenda ngo uvome n'injerekani y'amazi, ariko ukuza wubu. Abona ajya kwajya guha akazi. Aho kamera. Shoferi yagiye. Ufite akazi se? Ubona ajya guha. Erega uriya mushoferi ni mwiza, ibintu babikugezaho ku agasira ngoma akazi. Wowe. Uri nkande? Ndi nkande, agukunda bate. Nk'akahe kazi ubwo? Ahubwo ukeneye akazi. Ndiko kumba mbona washomeye. Nk'akahe kazi nyine ntabwo Why are you running? akazi. Weho akazi washobora ni nk'akawe, kambwire wewe kagushakira. Ntashobora se? Eh. Ni ukugukubita ifuni mu mutwe uko naguhorahoza ubucucu n'ubumaraga bukumuramo, ko kazi nashobora. Ko washobora. Akana kandi ni akandi. Nta kandi washobora. Rero bakujyana ibintu hakiri kare. Eh, ariko ubundi Ndumva weho ubwe cyashobora kuba warasaze, bakujyane indera hakiri kare. Narasaze, wowe uri indera. Eh. Bakujyane hakiri Kandi kare. ibintu bibiri bitandukanye. Ibiki? Ngo narasaze kandi wowe uri indera. Wewe bakujyane indera. Cyangwa uri hano ukaba uri n'indera. Jya uvuga ibintu usobanuye. Oya. Ko nzi ko kuri intyoza mu kududubiza ibigambo. Uri ujye usobanukirwa mbere y'uko mbivuga. Ntamye ujya kuvuga iki? Ujye usobanukirwa mbere y'uko mbivuga. Banza kumva ibyo uvuga, ukansobanurira. Ntabwo nasobanukirwa. Ubwonko bwawe bumaze iki? Ntambye ngo uje kumpa akazi, umfasha ko ntashobora, wabaye nko kugutera urushyi mu matwi, ubundi ubumanga bukumaramo. Abantu mwamwe. I don't want peace. Twe twakoze kera, sinzi impamvu ko ubu y'iyi nzu. Mwakoze kera. Niyo mpamvu ibi byose twabigezeho. Wageze ureba nakwica, ubundi wowe uri ingegera. Wowe. Hey, yes. Vraiment. Ntabwo nambesha isati yashe uko buri kujajwa. Ahantu nk'aho bakadogo umaze kurengwa. Kadogo se ninde uri kubwira? Wowe ese duhetse. Rero ubwo bufaranga bwa buri umwe memba butangiye kujya butuma usuzugura. Urabona se waje ubufite? Aje mbufite se? None naje kugusaba akazi nyafite nyine. Uzi nyine kujya ubu Ubwenge bwawe. Niyo mpamvu mudatera imbere. Abakozi. Baguhemba amafaranga ukayagana, ukayakoresha nabi, ukayasesagura, uzi watera imbere gute? Ageze ahantu henshi ko nasanze ababosi bose ari ibirimo ari make. Ubwo rero usanzwe Ureba urumemba. Usanzwe umukozi ikirimo arimo uhita wicyura ukigira. Mpa amafaranga nahe. Nangahe? Nakubwa kanda se ku ntego, shaka ko nyongeza Mwongeza. umushahara. Ushaka Uriya ni angahe? burebure. Ushaka angahe? Hama 40, amembaga 35, urama 40. Ariko Sinzi kubitunganya neza. Ariko ugiye gukora muri leta, ahubwo ndakunda. Leta se bayikoramo? Ndayagabanya. Ugiye gukora. Urayagabanya? Ndayagabanya. Eh, memba nahe. Ushaka guta. Ubwo ntangiye kuvuga ibi. Eh. Utangiye kunyinjira mu kazi. Ese ugeze hano gute? Rebera. Uyu nguyu namubyaye akazi ngiye gutangira, none dore Kare agatangira. kazi se kandi wowe. Umuntu se muri kunegoza ibiciro atari uko Uyu ni bosi wanjye. Musi wawe se. Nyine ni bosi wawe, nyine niwe uri Uyu nguyu ni gusaba. uwa hehe? Utangiye kunyinjira mu mwuga. Yebe umuhirimbiri rwose. Utangiye kunyinjira mu kazi. Kubwira bosi ngo anyongeze, ukaza ujajwe. Bosi, iki se iki? Uyu ni umukozi wanjye, ariko uza mu bintu utazi. Ariko n'ubundi Ahubwo tugufashe iki? Ufasha se icyo wowe wafashe iki? Umva rata bosi, njye rero Wowe se iki? Wowe urinde, wowe urinde. Vuga. Uretse gushyanuka, uri mu biki wowe? Niwe mbwiye. Nyine wowe urinde, nibyo nkubaza. Wimvugiramo natakaniga. Mu kanya aragutuburira. Umva bosi, nawe Nabi. Ni mu nzira vuba. Nyine. Usanze naringiye ahubwo. Waragiye se? Wowe ntabwo wari uri hano, unyumvire. Waretse bosi. Umva bosi, nyine urabona hari ukuntu umuntu ashaka nko gukora agashinga. Umushinga witwaye gute? Umva rero. Witwa ngo iki ahubwo? Nararebye ndavuga nti ubukene buriho, mpita mvuga nti uwatangira agashinga ko Wagiye gusaba. ukora ariko. Nyine. Ubukene buriho gute? Iyo ndi kugenda nsabiriza nyine. Eh, Simba uri ndi gukora. gusabiriza. Ndavuga ni rero Unyumvire. umuntu ashobora kunkandira akanyenyeri, akaba yankubita nk'ibihumbi nka 200, ubundi noneho nanjye nkakomeza ubuzima. Problems always. Ubwo muri make uri gusaba. Eh. None se kanze nkubaze, uzasaba kugeza ryari? Kugeza igihe nzapfira. Nje nkoresha n'ikoranabuhanga ngiye kuko nanga na IBM. EBM ugiye kwita, urahita uyimuha. Reka nkugire inama ya kigabo. Eh, urama. Oya. Wowe ko Banze nkugire imyaka ni inama. yawe. Gusaba ntabwo ari umuco mwiza. Ariko gutanga ni umuco mwiza. Eh, gutanga Nawe ni umuco ni iki? mwiza. None se uvuga uzaba umuco mwiza Manza kandi wumve. nawe wasabye uza. Oya, manza wumve, kura amaboko mu mufuka ukore. Eh, nanjye nibyo nanjye. Arayarimo se n'ubundi? Uri kumva? Nta no komeza. Arayarimo to, ni ukuri nta nama ni. None aricara sinzi uzajya ugutamika. Cyane mudamu bima unyohereze ku gakoresho. Ndikumva habaye gutamika nk'icyana cy'inyoni. Njye nawe icyaha. Wararahiye koko, bize yose rero ukumbwira birangiye uyikoze. Yarabikubwiye se? Nyine none se hari ibindi? Kame, nta kibazo. Eh, yakubiteho nyine bwangu. Eh, mbonye uri n'umuntu mwiza. Turebe. Ndikubona akakikazima. Kubwira ngo nyongeza uka. Eh, yagezeho. Bose, cyakoze. Cyakoze. Reka ngende ubwo rwagezeho. Turavugana mu kanya, nta kibazo. Sawa. Ubuganira na kano kana. Eh, sawa. Iyo ni inyana y'imbwa iri gusabiriza gusa ngo ntiyaza dukora. Nakuhamba. Nyana y'imbwa. Tuzica kuba bamaye ibyo nibyo. Uzajya uhora usabiriza ryari wa nyana y'imbwa we? Ugasasa. Wiriwe. Uragenzwa n'iki? N'amaguru. Ntabwo ari ibyo mubaza. Eh, Ntusinye wewe kuza kuje n'amaguru, hari ikamyo, hari ravo paritse hariya. Wenda ushobora gutekereza yuko ishobora kuba nayisize iri hirya, ariko nyine urebye udatekereza yuko wenda impamvu nziza n'amaguru ni ukugira ngo mpite mbona aho no kukubwira icy'ingenzi nyine. Eh, ni nanjye naguteze amatwi. Eh, kugira ngo rero impamvu kugira ngo ugende n'amaguru ni ukugira ngo umenye yuko ndi umukene. Eh, byatewe n'iki ubwo bukene? Eh, byatewe no kudatera imbere. No kudakora. Eh, no kubura amafaranga. None se wakoze wayabura? Ubu nese ukoze bosi nakwishyura, kumva. Urumva ikibazo ari wowe, wamurega. Wamurega se uburana n'umuhamba? Ahubwo bosi nyine nihutaga, narishaka yuko nyine njyewe nubwo saba ariko ni ibya kinyamwuga. Eh, usaba bya kinyamwuga? Mbega ubifitiye certificat? Biri no mu ikoranabuhanga birimo. Ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo ima, kuko dukoresha n'ikoranabuhanga. Wumva aba ari ugusaba. Eh, ni ugusaba kuko wenda bitandukanye no kuvuga ngo wampaye, ariko dukoresha kano kantu umubosi nkawe akorezaho 100,000, ubundi tukagenda tukibika. Noneho bivuze ngo hari n'ahandi uvuye ubu ngubu hano yuzuye? Eh, yuzuyeho cyane. Uragenda yuzuye rero. Dutanga na IBM. Eh, iyo uduhaye tuguha IBM. Mbese se mutoroshye? Eh, nyine niyo mpamvu kugira ngo dukorera Dukorera abandi? ikoranabuhanga. Turikorera. Ubwo mwuga wanyu. Ubwo rero washaka nk'ukuntu kankandira ukatunkubitiraho nkakomeza ngenda. Ni ubundi ni uguha abantu ijuru. Jya uvuga ibintu usobanura mukandira iki? Hari ahantu bari kukurya se? Akanyenyeri nyine ukohereza uduceri. Nose yo ndakanda akanyenyeri wayibitse. Oya, kuri phone yawe ukanyohereza nk'uduceri. Ese yakoresha iyo yawe? Njye se buriya byakunda? Byakunda ese kuba ari ikoranabuhanga ni nyine ikoranye ubuhanga. Ntabwo byakunda, ariko gira urebe ko wenda byakunda, ariko ne. Uzi ko mwanakoze? Twakoze. 400,000. None se iyo ukoresha ikoranabuhanga ubundi niko bigenda. Iyo usaba uvuga ati ntanga IBM, mbese bosco ubizi Bika iki? Telefone yanjye, agakoresho Imana yampaye ngo njye nkoresha sabiye. Ngo telefone? Aho. Se bose nawe ujyanye? Mureniye na hehe? Sinjye mu Twahurira hehe? Njyewe umubosi nkanjye. Se bose uranyigaritse. Yana ngibyawe nyagahanga. Se bose nawe utangiye kubibuka. Iki gihe usohokere mu rupangu. Bose barabibuka none. Ute teka mutwe mwabwigiye uko turapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe, kandi kukazogera, like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.